nibyo koko ejo urukiko rwashyiriweho kurangiza imanza z'inkomana bya mpuzamahanga rwafashe icyemezo cy'uko Felicien Kabuga atagishoboye kuburanishwa kubera uburwayi afite ko mu mutwe bumubuza gukurikirana urubanza rwe. Ariko uru rukiko ntabwo rwarangije urubanza nk'uko ubusanzwe bigenda iyo uregwa asanzwe ubwo urwayi, ahubwo uru rukiko rwafashe icyemezo cy'uko haba ubundi buryo bwo kumuburanisha mu cyongereza bwitwa alternative finding procedure, aho noneho buzaburanisha ibyo aregwa, ni ukuvuga fact, uzareba ibimenyetso byatanzwe n'umushinjacyaha, ibimenyetso n'ubuhamya byatanzwe n'abatangabuhamya, hanyuma rero rufate icyemezo ku byerekeye ibyo Kabuga ashinjwa, ni ukuvuga fact, ariko nta kukatira cyangwa guhamya icyaha Kabuga kubera ko nyine azaba atashobora kuburana. Icyo ushatse kuvuga ambasaderi nuko ikigiye gukorwa ubu ngubu bazaburana ku bimenyetso by'ibyo aregwa, ariko ku giti cye ntabwo azakomeza kuburana kandi nta nubwo urukiko ruzamufataho umwanzuro rwo kumukatira? Urubanza ruzakomeza ku byerekeye ku bimenyetso by'ibyo aregwa, kuko ibyo aregwa bikomeye, ibyaha bya jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu, urukiko rukazafata umwanzuro, ariko rudashobora kumuhamya icyaha nk'umuntu uregwa kubera ko abaganga bemeje ko afite uburwayi butatuma aburana. Ku bijyanye n'ababuranyi, tuvuge ku rwego rw'abacitse ku icumu cyangwa se abakozweho na jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994, icyo gihe ubutabera bazaba bubonye? Birumvikana ko abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi ndetse na Leta y'u Rwanda twifuzaga yuko urubanza ruba kubera ko ni cya gikomeye cya jenoside, kandi n'uregwa nawe Felicien Kabuga ari muri ba ruharwa bashinjwaga ibyaha bikomeye birimo kuyobora ya radio ya RTLM, harimo n'ibindi bikorwa bijyanye no gutegura no gushyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi. Ibyo ni ibyaha bikomeye, ariko muribuka ko Kabuga yamaze imyaka irenga 20 yihisha, bikaba byaratindije rero urubanza, ari nabyo bitujyanye muri iki kibazo cy'uko abaganga bemeza yuko adafite ubwenge babyise dementia ihoraho, kandi akaba atazazanzamuka, niko abaganga babyemeje. Birumvikana rero yuko atari ibintu twakwishimira, kuko ubutabera bwaratingijwe bituma tugera kuri iyi situation. Ku bantu bashobora kuba badasobanukiwe n'iby'amategeko, hari abashobora kumva ko kuba Kabuga atagishoboye gukomeza kuburana no kuburanishwa, ibyo bivuze ko urukiko rushobora guhita rumurekura, ibyo niko bimeze? Ntabwo niko bimeze, nta nubwo binavugwa mu cyemezo cy'urukiko, kuko iyi procedure ya alternative finding procedure ntabwo ivuga ko uregwa ahita arekurwa, ahubwo urubanza ruzakomeza. Nubwo we ataba agisabwa kwitabira urwo rubanza, ushinjacyaha azakomeza akazi ke ko gutanga ibimenyetso no guhamagara abatangabuhamya, uburana nawe nabishaka azitabira urukiko, ariko ntabwo bizaba bisabwa kugira ngo urubanza rukomeze, ari nacyo kibazo cyari gihari. Kubera ko na mbere y'uko iki cyemezo gifatwa, urubanza rwagendaga buhoro cyane kubera ko rutashoboraga kurenza amasaha runaka ku munsi n'iminsi runaka mu cyumweru kubera uburwayi bwa Kabuga. Isomo mukura kuri uyu mwanzuro w'urukiko, cyane cyane ko u Rwanda rukomeje gushakisha abashobora kuba baragize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 bakiri hanze, kandi benshi nabo barimo gukura barimo kugera mu myaka nk'iya Kabuga, icyo gihe ku bantu barokotse jenoside, mubona ko ubwo butabera bifuza ahanini batazabugeraho, cyane cyane ko aba bantu batangiye kugera mu zabukuru, bamwe bazajya bagaragaza ko badashobora kuburana? Isomo dukuramo nyine ni byo mu cyongereza bita justice delayed is justice denied, ni ukuvuga
ubutabera bwakererejwe n'ubutabera budakurikizwa kubera ko genocide yakorewe abatutsi yabaye hashize imyaka 29 u Rwanda rwohereje inyandiko zo gufata abayishinjwa mu mahanga zigera ku gihumbi. Niyo mpamvu rero ari ngombwa yuko ibihugu by'amahanga byakumva uburemere bwa genocide yakorewe abatutsi, ubwo bufatanye nibwo bwatuma abacitse ku icumu bahabwa ubutabera. Naho ubundi birumvikana ko uko imyaka igenda yigira imbere niko abashinjwa genocide yakorewe abatutsi bagenda basaza, bikazatuviramo rero mu myaka iri imbere ibibazo nk'ibi ngibi, aho abayikoze abayishinjwa batazaba bagishoboye kuburana. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe uhagarariye u Rwanda mu gihugu cy'Ubuholandi, ndagushimiye cyane kubw'akanyu.